Ese mu by'ukuri koko guys, wowe iyo witegereje neza iyi filime uyibona gute? Muri make iyi filime bayita Amaraso Yanjye. Mu by'ukuri iyi filime irimo ibyiciro bitatu, nibyo nshaka kugira ngo ngusobanurire kugira ngo tujyane akantu ku kandi. Abenshi iyi filime bayitangiremo hagati, ngewe nicyo maze kugira ngo nyisesengure kuva ku munota wa mbere kugera ku munota wa nyuma, kugira ngo tujyane akantu ku kandi. Muri make iyi filime ikivuga, nababwiye ko harimo ibyiciro bitatu: harimo umusirikari ubana na murumuna we ndetse n'umugore w'uwo musirikari. Ariko murumuna w'uwo musirikari, kubera mission za buri gihe z'uwo musirikari, umuhungu uvukana n'uwo musirikari ariwe bita Bobo, mwabonye ko yateye umugore inda, umugore w'umusirikare. Ese koko guys, koko bizagenda gute? Ibi bintu ngewe bijya bintangaza, nkavuga ati: "Si koko ibintu bizarangira gute?" Ko umugabo ahora mu ma mission za buri kanya, kandi ko mwabonye ko Tony ataramenya ko atwite, ukuntu yajyaga amwima, none ubu ngubu mwabonye ukuntu ari kumwinginga kugira ngo inda bayimugerekeho, ariko umusirikari byanze. Mbo mwabonye ko mama Ivy yavuye muri Amerika ndetse n'umuryango we, aje kureba umwana we. Umwana we yasize ari uruhinja, afite imyaka 2. Ariko ndagira ngo umenyeshe ngo uwo mwana, niba utamuzi, niwo bita Aime, uzwi ku izina rya Nyambo, muramuzi neza cyane. Ese koko guys, ese koko azamubona? Andika muri comment umbwire niba azamubona cyangwa se atazamubona. Njyewe icyo nzi ko iki cyo nzi cyo ni uko Aime azabona mama we. Ese guys, kuko nawe niko ubibona? Guys rero mwabonye ko, ese koko, reka tugaruke inyuma, ubona Claudia cyangwa se Nana bazamenya ko bari abakobwa bose mujye mubona muri iriya filime? Ese mwene muzi ko ari bene mugabo umwe? Ibyo nabyo tuzabimenya. Ese koko guys, ubu ngubu Nyirankotsa azemera gutanga umukobwa? Okay, reka tugaruke inyuma gatoya. Ese bariya abakobwa bazabyemera? Ko mwabonye ukuntu bari guhakana ati: "Ngewe kiriya gisaza ntabwo nagisanga." Ese bizagenda gute? Ndagira ngo tujyane akantu ku kandi, mukurikirane iyi filime neza, muzakuramo inyigisho nyinshi cyane. Ese koko guys, Aime murabona ukuntu afashwe nabi? Ese mwari muzi ko iyi filime amaherezo yayo bizarangira Aime abonye mama we ndetse n'umuryango we wose? Mwabonye ukuntu iwabo bakize. Nzi neza ko ba Claudia ndetse na Nana, nzi neza ko bazicuza bati: "Twagufataga nabi bujya." Nzi neza ko mama wa Aime azasaba imbabazi Aime, hanyuma akamubabarira. Aime mu musengero abone mama we afashwe nabi cyane. Mwabonye ukuntu bariya barumuna be cyangwa se bakuru be, mwabonye ukuntu bari kumufata nabi, bageze n'aho bamukubita. Ese tuzamenya ari ibiki? Yo guys rero, ndagira ngo mwitegure, mu kanya turaza kuba filime bita Amaraso Yanjye. Nizere ko wakanze subscribe ndetse wafunge n'inzogera kugira ngo ujye ubona notification mu ba mbere, utibutse no gukanda like. Turabakunda cyane. Nizere ko umenya ukuntu filime yatangiye ndetse n'aho izasoreza. Iyi filime icyiciro gikomeye cyane, ndabinginze ngo muyikurikirane. Nzi neza ko muzakuramo amasomo menshi cyane. Murakoze.